Ndagusuhuje nguhaye ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni Vidi Frank nk'uko bisanzwe, ikaze kuri wowe dutangirana amakuru ndetse tukanayasozanya. Turi muri bisi imwe tugendana ndetse twicaranye. Uri umuntu w'umugabo, ikaze kuri wowe uri muri Congo hano hirya, ndetse nawe uri Bujumbura ukaba wumva ikinyarwanda. Ndabizi hariyo benshi, hariyo ba Jean Marie, hariyo ba Gatete, ni benshi cyane. Mbahaye ikaze mwese kuri Rwanda Paparazzi TV. Hanyuma rero ndagira ngo nanone nibutse abangaba batwandikira batubwira ngo tujye tuza dusoma amakuru ntitugasuhuza abantu. Mubo nsuhuza ndibaza wowe utarimo. Rero ikindi cya kabiri, niba udashaka kumva insuhuzanyo cyangwa intashyo z'abandi bantu tuba twasuhuje, ntabwo ari wowe utugenera gahunda y'amakuru yacu dukora. Ushobora guca isheni, ntuzongere kujya ukurikirana amakuru yacu. Ntabwo ari ukwihenura, ntimunanyumve nabi. Uwumva ashaka kuduha gahunda iyo ari yo yose tugomba kugenderaho ku makuru tubaha, guys, ushobora guca isheni, nta kiguzi kindi nagusaba kugira ngo nakubwira ngo ugitange kugira ngo singasuhuza abantu. Reka nikomereze nivugira amakuru, ubwo habwirwa benshi hakumva bene yo. Hano ntabwo turi ari televiziyo y'igihugu cyangwa televiziyo y'umuntu ku giti cye ari aho avuga ati ngomba kujya ngendera kuri programme natanze iyi ngiyi. Ibyo ni ukwibeshya cyane. Iyi ni Rwanda Paparazzi TV, rimwe rukumbi gusa kugezaho amakuru atariho ivumbi. Niba wumva udashaka ko dusuhuza abantu, genda ushinga yawe ujye utanga amakuru utigeze usuhuza abantu. Reka twikomereze noneho twirebere amakuru avugwa muri Ukraine. Tuzamuke twihuta cyane kuko nabyo biba bikenewe. Guys, umuriro wongeye kwaka byihuse cyane mu mujyi wa Kharkiv. Ndaje nkubwira ukuntu byagenze mu mujyi wa Kharkiv. Ibintu bifashe indi ntera, aho buzindutse mu gitondo umuriro uri kwaka muri uwo mujyi. Intambara ikomeye yongeye iragaruka. Ndakwibutsa ko hano muri uyu mujyi wa Kharkiv ni umujyi wa mbere wigeze gutwerwamo n'ingabo z'Abarusiya intambara igitangira. Intambara yaratangiye nibwo izi ngabo z'Abarusiya zagezemo ndetse zibombarikamo mu buryo bushoboka. Amazu atazwi umubare arasenywa, n'imihanda nayo irasenywa. Mu ijoro ryakeye ry'uyu munsi nibwo ingabo z'Abarusiya zagerageje kugaruka nanone kureba uko ku mpumeko y'aho ngaho muri Kharkiv. Urebye baje bafite umugambi wo kugira ngo nanone bongere bagaruke, bongere batere muri Kharkiv. Ariko kandi nakwibutsa ko umunsi bahava, mu gihe bahavaga intambara igitangira, ntabwo bigeze bahava ku bushake. Nubwo ibitangazamakuru byinshi ndetse n'iby'i Moscow byavugaga ko bahavuye ku bushake, kwari ukubeshya. Ahubwo bari bamaze gusumbirizwa n'ingabo z'Abanya-Ukraine zari ziri aho ngaho. Nyuma yaho umutekano warakajijwe ndetse ingabo za Ukraine zibasha no guhagarara ziri standby. Kugeza ubu ngubu nizo zari ziri gukontorora uyu mujyi. Ntabwo rero mu ijoro ryakeye byabagendekeye neza, aho bagize gutya bamwe biryamiye bari kugona. Noneho hafi mu masaa sita z'ijoro, hafi saa 4, bajya kwikanga bikanga indege z'ama private indege z'intambara z'Abarusiya ziba zitangiye kukubita ikintu cyitwa amabombe muri uyu mujyi wa Kharkiv. Ariko nubwo ziba zikubita amabombe, ni indege ziza zikatangamo amabombe, ntabwo ari ingabo zo ku butaka ziba zaje ngo zinjire muri uwo mujyi. Zaje zirahabombarika mu buryo bwari buteye agahinda cyane, kugeza ubwo abantu bahagana mu masaa 10, hafi saa 9 z'ijoro, twari turimo dukurikirana amakuru ari kubera hariya muri Kharkiv. Abantu bari batangiye gusa n'abasohoka mu mazu yabo, bavuga bati ntabwo tugiye kuguma mu mazu kugira ngo izi bombe zize kuduhwanya n'amazu. Ahubwo icyo bakoze, abantu benshi bahise batangira gusohoka, abajya kureba za gari ya moshi baba batangiye kwirukanka bashaka gari ya moshi, abadafite imodoka basaba amalifti kugira ngo barebe ukuntu bahungaho gatoya muri uwo mujyi, kuko babonaga icyo bakwita ikirwara kindi gitangiye kuza. Ubwo ni ukuvuga ngo ni igitero cy'indege z'Abarusiya zari zirimo kuhakwirakwiza ikintu cyitwa amabombe gusa. Kugeza ubwo burinze bujya gukera mu rukerera rw'uyu munsi.
munsi ku wa kabiri bugiye kujya gutandukana, abantu bose bagiye bafatamo umwanya bihuta cyane kugira ngo bajye gushaka ahandi bajya gutura, bave aho ngaho hafi cyane mu mujyi wa Kharkiv. Ntabwo ari ibyo gusa, ahubwo habayeho n'ikindi kintu kibayeho. Ingabo za Ukraine zigize gutya zigasaba abantu bose kutongera gutaratara mu mujyi wa Kharkiv kugira ngo babanze babakorera umutekano, banizere ko aho bari ari amahoro. Bagize gutya bacisha amatangazo, ariko bikozwe na leta ndetse na meya w'uyu mujyi bafatanyije n'ingabo za Ukraine. Arababwira ati nimugerageze mu wihangane mwo gukomeza kutaratara hatagira uwo bombe ziza kugwaho, kuko uko bimeze kose mbega ibyuma byacu biratwereka ko isaha n'isaha izi ndege zigiye kugaruka. Ntabwo byatinze bakimara gutanga ayo matangazo, indege imwe yagarutse ifite za bombe enye yari ifite, ariko iyi ntabwo irusimbutse rwose. Ingabo z'abanya-Ukraine zibashije kuyimanura ndetse n'ibisate byayo bigwa muri uwo mujyi wa Kharkiv, nk'uko tubibonye ku binyamakuru nka Globals bibyanditse ndetse na Reuters. Icyo nakubwira cyo, wowe guma aho ngaho kuri Rwanda Paparazzi TV, nkomeze nkuhe amakuru ari update kugira ngo dukomeze kubana muri aya makuru twatangiye kandi turi buyasozanye. Reka dukomeze rero noneho nkubwire ukuntu meya wa Kharkiv nawe aje akagira ibyo atangaza. Araje aravuga ati ndashimira mbere na mbere ingabo za Ukraine kubera ko zikomeje kugaragaza ubutwari n'ubunyabugabo. Ati indege yari ifite bombe enye zije kugira ngo bazongere bazinage ku baturage. Nukuri wagiraga ngo ni gatumwa, ati kuko ukuntu ziri kuzazaga wagira ngo n'inzuki zazaga zihuta cyane kandi zitabanza no kureba aho zigiye gukubita izo bombe. Atariko kandi ndashimira ingabo za Ukraine zibashije kumanura indege yari yigize karahabutaka ikomeza iza yirukanka. Guys, iyo urebye mu mafoto hano ukareba uyu mujyi wa Kharkiv, bivugwa ko ushobora kuba ari nk'uwa gatatu cyangwa uwa kabiri kuri Kiev. Nk'uko bigaragara uyu mujyi mu ijoro ubona ari umujyi mwiza cyane uteye amabengeza, ndetse binatewe n'ukuntu bawubatse mu gihe cy'Abadage mu 1930. Ndaza kubereka amafoto y'uyu mujyi mu 1930, ndayabashirira muri aya makuru muze kwihera ijisho. Nabwo yari amazu wagira ngo ni Kigali y'ubu ngubu cyangwa se Kampala y'ubu cyangwa Dar es Salaam, ariko noneho uyu munsi rero ukuntu muri uyu myaka turimo urebye Kharkiv ntabwo wakwemera ko ntabwo wakwemera ko atariyo murwa mukuru wa Ukraine bitewe n'ukuntu usa. Meya yakomeje avuga ati biratangaje kubona umujyi nk'uyu nguyu wa Kharkiv ukuntu watuvunnye kuwubaka gutya, Abarusiya bakaza birukanka baza bakubitamwe amabombe. Aravuga ati jyewe ndanabagaya cyane, niba biyizera ko bafite imbaraga bamanutse hasi ku butaka, noneho tukareba bafite imbaraga. Ati kukomeza bazana amabombe bakayanaga ku baturage batanarebye niba harimo abaturage cyangwa abasaza. Ati ibingibi rwose jyewe ndanabigaye. Uwo ni meya waho ngaho muri Kharkiv uzwi ku izina rya Alexandra Gukukalev. Yitwa Alexandra Gukukalev, niwe wari urimo abivuga. Avuga ati ubushize ingabo z'Abarusiya zaraje ziza zifite iterabwoba ryinshi, ndetse ziza zigaragaza ko zigiye gufata uyu mujyi wa Kharkiv. Atariko ingabo z'abanya-Ukraine ziba muri uyu mujyi ndetse zinawutuyemo zabakubise inshuro zibasubiza inyuma. Ati rero n'ubu ngubu nizeye kuko byagenda kose nta kintu bagomba gukora kuri Kharkiv. Ngayo nguko. Ariko kandi n'uyu meya ibyo avuga byose ariyibagiza ko imijyi myinshi iri muri ibyo bice byaho ngaho ko imaze kugenda itabwa muri yombi ndetse ifatwa n'ingabo z'Abarusiya. Aho ngaho iyo ni politiki yo gutera abaturage kugira ngo bakomeze kwihangana ndetse bo guhungabana. Ngayo nguko nagira nkubwira aya makuru ya Kharkiv ukuntu aramutse. Reka nkwirukanke noneho nkujyane ahandi naho hari kwa hatsa umuriro nanone
wagira ngo zari indege zimwe zari zirimo zibombarika, aho nta handi ni muri Severodonetsk, noneho ibyaho byo birarenze, ndaje mu kanya.